Karo, ko wicaye aho ngaho? None se mu ntebe uragira ngo mpagarare cyangwa mpajyame? Karyamira igiti. Wowe jyamira inzara mukamuso kandi unabyuka ubura icyo ujya iyo nzara ikomeze kwica. Ariko Karo kugira umutima mubi uwo karindagira we uzikinzanye aha ngaha? Ndakizi. Ni igiki? Namaguru. Si icyo ngicyo ndi kuvuga nanjye ndabizi ko ari amaguru anzanye. Nanjye rero nabonye ko ari amaguru akuzanye. Karo, nyuma y'uko ari amaguru anzanye n'umunwa wanje ufite icyo ushaka kukubwira. Ariko wapfuye adashatse umugore ntazagezayo muzimu pe. Ariko mukamuso umuntu ushobora gutuza n'isaha imwe gutanga henge mu nzu wacohewe. Ariko se Karo, ndarinda mfunga umunwa Imana se cyo yawuremeye. Mukamuso Imana uremeye kuvuga ibintu bizima ntabwo uremeye kwirwa uduhira umeze nk'uruyuki. Ariko ndaduhira kurusha umunwa kurusha kuvuga ko nawe iramagambo nk'ay'abagore. Ariko mukamuso ubu koko nkurusha amagambo urayandusha. Mukamuso katwemeye ko ngira amagambo nk'ay'abagore ariko byuvuze njewe nyavuga ku manywa ariko umuntu umugore araraduhira kuva nijoro ijoro ryose. Niyo mpamvu wirirwana n'ibitotsi mukamuso, niyo mpamvu urusinzira umeze nk'uwarewe na cyagisazi ngo nimba cyitwa ngo cyatse nimba ari cya nimba ari umwanya mbabonye wo kuvuga ko nawe wirirwa nduhira mu matwi untesha umutwe. Karo ushimba ntago nirwa mu gito ko ndi gutekera ako kanya niko mbabonye ko kuvugana n'inshuti zanje nanje. Hanyuma mukamuso uteka kuva mu gitondo kugeza nimugoroba koko? Nijyare se utajya hari n'isaha wari wamara utari kujya wowe. Mukamuso akemere ko ntasa gicandi kujya none muri yo saha ndi kujya twaje ufata ya telefone yawe ugahamagara abaziraje nabo baharitse mukavugana umunsi wose ariko nijoro karara utantesha umutwe. Ariko se uziriraje ko mufite amakuru menshi akantu kukanda akantu kose kabaye urumva twavugana isaha imwe bigacurika. Takintu kiba cyabaye mukamuso na matiko kugira ngo ibyo muvugana ntago njya mukamuso bira ngo nsinzira mbajyamiye amajanja mbumva gatanu kuri gatanu. Ariko se amatiku yahe tuvugisha ukuri. Ako mukamuso tarugwaga nibanga akantu kose nguse ukaruye yaguzaga nimba gusa imodoka ukaruye yaguza imodoka. Imodoka wose ufite imodoka mukamuso yego ndabizi ko nta modoka mfite ako tibukiye ko nzayigura ahubwo ninayigura n'undi zaraza ababizi nzobivuga nongere mbivuge jewe ikintu utazemera nibanga kugira ngo rize rinjire mu mutima rije ko kuwuturitsa reka nzovuga umutima wanje uruhuke. Ako mukamuso kunta gushasa uri umugore muzima umeze neza wahinduwe n'iki koko? Nahinduwe n'iki ciki komba ngomba kuvuga umutima wanje ukaruhuka ibintu nje mfata ibintu byose mbyipakire mu mutima reba ibintu ukora ukuntu ntesha umutwe umutwe wose no bipakira muri uyu mutima sinturike. Mukamuso katwemere ko nkusha gutesha umutwe ariko nawe mu bintu ndusha wongereho umunwa ugira umunwa pe. Nta kibazo ko nawe ngo nawe uravuga kandi kuba suragira ngo nje mbikibanga ubundi amabanga ko ariyo y'abantu ukora kantu mbikibanga ejo binyice binkoreho nzobivuga ikiba n'abantu bazaye baza amakuru ngambe imbere ugende rero tahongeye Karo tegereza banze kubwira ikinzanye hano ubu sigora kuba nicaye aha ngaha hari ibibazo unteye gategwa amacuma cyane ubasaba ibibazo unteye mukamuso ngiri kugenza umvire hano. Ahubwo se Karo tibuka ko ejo mpaye amafaranga? Tabyo nibuka. Karo tabyo wibuka kandi ejo ari wowe yampaye? Ntushaka kuyansubiza? Kanya gusubiza kugira ngo uzambyare sine. Mukamuso ni rero mbabara uceceke utunyibutse amafaranga nje naguhaye kaba nabuze nawe kwigurira n'agasururu. Kagugwe buza ariko Karo utambeshuke gusubira mu misururu. Aha nefugiraga mukamuso kugira ngo ndese ndatakunda n'imisururu reka ubu ngubu njewe ni kadivayi cya kavino niyo nkabuze ndijyamira kiturira. Yumva se umugabo ahumva kubwira nanje ejo kimpeza ari amafaranga nararede ndavuga aya mafaranga karabura mpaye sino yarana muri izi ntoki zanje kararuganya. Ako mukamuso wambara ukareka kunkorogosha mutwe koko binkorogoshoye binyibutsa amafaranga nje naguhaye ukapfusha ubusa. Ariko Karo yapfushije ubusa tuzi nico nayakoje ngo none yapfushije ubusa. Nose mukamuso hari inka waguzemo ngo tuzayorora, hari ikibanza waguzemo se ngo tuzayubaka, basi hari n'akabanza waguzemo ngo tuzubakamo inzu. Nuko rero funga umunwa wawe wayapfushije ubusa. Ariko Karo wojureka kwigwa wigira ko umusazi napfusha amafaranga ubusa ubundi byo uvuze nibyo by'ingenzi byonyine ku mafaranga. Ako mukamuso ngebra ugira ngo nyobewe isesagura ryawe. Isagura se ndari kurusha amafaranga urafata ukayahinda mu bude kugira ngo mbafite igiti nagiye kasuroma. Ako mukamuso waje unategeza ko umuntu amafaranga bayavuniki umuntu arwa amafaranga yandi kwakoresha ibintu by'ubumara ibintu utamenya. Ariko ibintu by'ubumara uvuga ni ibiki kutazi ikintu nayakoresheje Karo? Nuse mukamuso kujungira nk'akagogi nimba ngo amafaranga ngana kuriya nagira muntu ukabona ntakintu cyahindutse intebe ziracyari zazindi ameza ni yandi ntakintu nakimwe cyahindutse muri iyi nzu ubwo numva ko yagiye se tusuka yapfuje ubusa. Kandi rero ndubwira nkubwire nyine projet nayakoresheje. Umva mukamuso izo projet ntari kubonesha amaso yanje hano
nta projet zirimo nta soni karuzi reka twumvikane mukamuso tuzi ikintu nakoresha amafaranga cyane cyane umva kubwire mukamuso urambwira ku buryo nataha mukamuso ngasanga nta n'akanyama watetse koko kosa kanyamusanzwe utakajya wubwire ko ku munyangeso aga mukamuso akanyama kajya kuri guha amafaranga wahaje ugiye guha amafaranga ngasanga nta mukamuso kumaze ko munyangeso n'ukuri mukamuso kakubwiza ukuri nta n'umwe yagwanyije ngo ndakubona ubwo si impamvu niyifatika hanyuma se mukamuso iyo nifaje kagwa amafaranga nakuya uzi ko ntuma navunike cyangwa uzi ngo hari igitinja nyasoromamo cyangwa hari umurima wawe ngenda nkasarura sinkubwiye ko yasarura karo ariko amafaranga ntiyapfuye usa sa nduruhinja nose mukamuso umwana wo kuyoboye gukoresha amafaranga hanyuma cyangwa kwatatse n'izuba ntiwasanze yicaye ndibaso ndi gusoma igitabo cyaje wigeze unambwira ngo amafaranga nakoresheje kiti waza ucecetse wanutse wagira ngo wariye karongo ntasoni tanuka ko nari mpfuye n'umuzungu hariya ukore serivisi uko ntari mbishaka umva mukamuso kakubwira izo serivisi zatumye njyana amafaranga yaje bakoze banazikora nabi cakoze aho kugira umutima mubi ugira ugoya ruhagaze wa mugabo narumiwe muri ubuzima mukamuso niki ikintu nakoresha amafaranga nje cangwa mbwira nkandi ugende umva karo tago napfushije ubusa ko sindi umwana ndabizi ko utari umwana uri umukecuru ndi umukecuru ngana na nyoko tuzane mama muri ibintu wacohewe tago niyo imyaka y'umugore wanje ahubwo mbakubwire karo ibyo kubuza imyaka yanjye cyangwa utayizi birakureba nje kene kubwira icyo nakoresha amafaranga ejo muse mukamuso ikintu utakoresha amafaranga ejo ushobora kwibuka utongeye kunkoraho si gukoraho ni ikibazo turi umugabo wanjye hagaburirwa ibisiga ako mukamuso undi ufite ikihe kibazo wabwira ngira vuba umuntu ukagenda ukavana ukikomereza gahunda zawe nyine bakubwira ikintu nakoresha amafaranga ejo nasenjera muri salo koresha inzara kuri konti zisa neza muse mukamuso izo nzara zawe zisa neza birangaburira nese urashonje wabuze icyo urya shemureka amagambo ahubwo dore n'iz'ibirenge si iz'intoki gusa nakoresha n'iz'ibirenge koresha n'imisatsi ko mbona ntawe zitanese n'ibinono by'inka kandi aho kandi tugasebanye uje ubu kuri cyiza ugishime n'ikigaye n'icyo kugaya ukigaye bisa nabi gute ko nashizeho n'akarangi kandi mbere ko baziteye irangi n'izo nzara bazishyizeho n'imisatsi bayikoze ariko urongera kuri aho nduhira mu gutwi kuvira kuri telefone mukamuso iyo misatsi ndayipfura n'izo nzara ndazinogozamo se karo turi gupfika icyo nabikoreye aricyo tugiye kuganiraho nyine tugakora amafaranga wakoresheje wapfushije ubusa sinayapfushije ubusa kuko ibyo turi bukore nari nkeneye kubanza neza hanyuma se mukamuso niki turakora cyatumye upfusha amafaranga yawe usanga ukoresha imisatsi n'izo nzara aho niho nshaka nese karo tuzi yuko wanteruye mukamuso urusiro rwose hari umuntu ubizi ko ntaguteruye abantu bose barabizi ko naguteruye nyine nanjye nicyo ndi kukubwira ntusubire kubinyibutsa sindi kubikwibutsa uzi ko wanteruye ntiwankoye ntitwakoze ubukwe karo no mu rugo bashatse kugaruka kunsubiza mu rugo uzi yuko twabahendaheza ati mureke twubake tuzaza dukwe turagire gute siko byagenze mukamuso uzi ko nababesha ibirano kubatera igipinda reka nubatera igipinda nyine birango nje ndagusubira ngo ngiye gukwanga no kugira ute nyine kandi nose tuzi ukuntu tu mu rugo bagufata nk'imbobo pe karo bagufata nk'imbobo ndabizi niyo so ampamagaye urabizi sindamwitaba naye mama nifite nico kimwaro yes kene ko mu rugo kuba umugabo kwako n'ibituko ntubukuba muzongo se nyine mukamuso hagari cyo mukundira ahubwo bura izo nzara wasishijeho uri nushisheho n'iza kabiri nico gice sinza kora ibintu by'ubugogi tukeneye rero mukamuso bura nanje natekerezaga hagati ikintu cyatuma nje na papa mukamuso tugenda tukicarana tugafata agacupa tugasangira umugabo mugenzi wawe karo uzi ko uri umukwe ukaje ugenda papa hanyuze ugatambuka ukiruka ngabona natambuka se mukamuso je narabitekereje numvaga ndakaranyisha ndagenda nanje panga poroje nabaziraje n'abandi bagore bagenzi banje ndabwiye inginda yinogeje nukuza ndi kwihereza karori tuyinoza gusa we icyazakora nugusohora amafaranga dukora ibindi nganyumvira kandi urumva akuze mukamuso iwe ibintu byo gusura amafaranga bijanye kuko ntiwagwambye project ashite ibintu by'amafaranga kandi se yambe twayasohoye nanje ibindi turagenda dufatanye naniwe yanyuma rero ntayanda agomba gusohoka kandi ibyo gihura nabyo bisa amafaranga ariko ibyo n'ubundi nta kibazo gusaba n'inkunga abantu bakadufasha karo keneye ko ukora propose byandi bigezweho ugafata irembo ugasaba ugakwa ku buryo papa azaje kureba akakubaga bwati dore umugabo nigeze kugira w'umugabo ako mukamuso uri igipfu uri umusazi uri iki gutete mukamuso nje ko propose igenza ngo byo gutera abantu amavi ukaba oya se ngo upfukame wowe uko yuko ubishaka Mukamuso. ako dutumira abantu babone ibirori babone ko Karori na Mukamusoni bakoze ibirapa n'ibyo guterurana ako mukamuso urumva nje ndumuro gufata ngo nkakoresheje ibiro nkakoresheje ubukwe bitwaye ikize mukamuso urumva nje napfa gufata nkaguterera ivi uza abakobwa bari hariya beza bafite ibibuno bameze neza je mba naje gushyira mu murego mu kawe karanuka nk'uko ngiye
kankubwiye karo ntasoni wose mukamuso ngo mbese ntago nkigukwiriye wowe se uri umugabo ushamaje tubwisha ukuri bagafite na bakarekezi bari hariyo uje bareka ubona warushigiye hagarara hanyuma se mugabo se ari amadase nabira bipfufu byuze n'amakanseri babikorera ntago ziriyanda we tuziriyanda uzi guhobera umugabo ufite iriyanda karo uramuhoberwa sinzira tuje umenya yuko bireke nararushye ko narenganye gushaka umugabo bagufa nkawe nararushye nukuri mva mukamuso kankubwiza ukuri twemeye ko ashatse umugabo w'amagufa ako nkubwiza ukuri ntago naguporopoza ntinakukoresheje ntibikunda ntibibaho ahubwo yanjye ko narashatse umugore kawe karo nuko nkuko uvuze abana bari hanze ahangaha waricuje se wo nanje nakwiye ngo hari hanze hari abagabo beza pe beza bameze neza umugabo mwiza ukurutira nja kubyarira ari abana beza kuriya wamukura heho tasoni warababyariye hanyuma se wabibyayeho cyangwa wabyaranye na tantama ibyari hene tane hene ibyari ntama ubwiza bari abana ubona bafite babukuye kuri nyina mukamusoni tasoni dushime ko babukuyeho rero bana ibyo ngibyo bana ubwiza bari abana icyubukwe ukibagirwa hakara woje usirimuka kwa umugabo muzima guca mu muryango w'iwanyu bazakigumana uhisemo kwibanuka ariko mana kuntu fame yanje gufata kicohe none ntushaka no kubihindurana kuri nk'umugabo mukamuso niba bashaka bazamfate nk'iki byo birabareba tasoni nje singuma fata kiki nabona ibyohe byigendera rega karuno ko kubwi umuryango ahubwo n'umuryango we n'ibyohe gusa umuryango ushaka kuza ugafata umugeni mukabana ukamubyaza abana babiri n'ubu uracakeneye kuntera indinda ngo iki ngo ndacara umugore wawe umuntu ashobora kuja gukwa uzashobora kuja gufata irembo ngo usabe kabandi ubwo ni nka wanyibye aho se mwabo ndaja kugusaba nje mbuza abantu baje gusaba ariko wama ngiza bahitamo kuja gusaba undi muntu mukamuso tago nafata nanje umugore ufite amagufa nkayawe nakubwiye ngo nawe ntakiziba kikurimo ntabirokoroko ntabipfupfu ntanda ngo umugore w'amagufa iyo ubivuga gutyo nawe hari inyama zikuriho tasoni ubundi se uranduta wowe mukamuso niki tawo nkuruta pe uranduta ndabyemera ko mu bintu ndusha ni kimwe gusa umunwa takindi